ubwo baninje mu rusengero baramagurishije mu busenge imbere ubwo mba ndaturagurutse ndavuga ati ikintu cya mbere nshima Imana ntite nabuze ahantu nsengere ko ndahabonye ati nahane nzajya reka mbanze nje shabe dahora urabyumva ubwo mba ndavuze maje kuvuga bahita bavuga ati umuntu amupanga umuntu bazajya ku Gisenyi ku cyumweru ubwo kigiye kujyayo bari bakoteje 10,000 babonamo ifaranga barabona ukuntu byibukiro n'iki gende abona inda nari narukura njya nkubitona karuvati n'ishati unigire nakubitamo n'agasitisa urabona umuntu afungwa abaze gutera ipasi nkayigura kabisa kurya bagike mu muntu utambaza ngo Yesu ni iki ubwo maje kujya mu mazi nyine barabonye ukuntu byibukiro ravati umuntu none bahita banyereka igishushanyo mbonera cy'urusengero kibashaka kubaka vuga ati bano bantu bambonye ko ndi umuboss none urabona gutura bisege byaroroshye hari igihe uvuga ngo buriya iyo udatuye mu rusengero abantu baba bareba nabi bakahita bavuga ngo ntahara ku gikuta hano nomero ya mobile money nkahita nkanda telefone nta n'ikintu mfiteho nkahita nkanda telefone nkakanda telefone nkahita mbere ko nohereje kandi nta kintu nohereje urayije ngasohoka nkigendera oya none se ujya wumva Misiri yari iki erega nubwo tutasoma ariko n'uvuga ngo dukurikira amateka nubwo utasomye yagiye agarukiye mu kanga mu wa mbere secondaire kandi twe twize kera byarana nabyibagiwe tugusuhuze wowe ukurikirana ibiganiro bya Wisdom TV Rwanda warakoze kuba umunyamuryango mwiza tubana umunsi ku munsi nyamabo karame meze bite ibiryo byari byaranene reka ibingi ndabirya ndabimara ariko nanira ziyo ndirimo busa nuvuga ngo kankubwire ni wowe umuntu ugira cyane utajya wirarira abandi bantu bose bo bitubaze barirare bakajya gutira inyama yo kugira ngo ujye gutira inyama n'imbere y'Imana waza ukagira gute ukajya muri hoteli ukagenda barazitira bajya kuzitira muri boucherie neza inyama ziratizwa n'imbere y'Imana barazitira none kugira ngo wemere none bitsutsu yaguze ihene yakoze anniversaire tuze kuyikoresha kotende nyabo uri murasebya ntago ndimo ndasebya n'imbere y'Imana bingubwe niko kuri iyo mitsutsu yaguze turayikoresha baje kuyikoresha iyo hene turongera turayigarura bayitekera mitsutsu tuzasanga amagaze ku muryango aramaze ko twagize anniversaire ntago uri buryeho ndavuga ati ndahaza kandi nari nyinshi kumurura kandi yene yari iki kagacano karagabura bose murumbwire kano gacano ntago nazo gatanga ibishyimbo biryoshye guri cyimbo byigarago wabyumva baturage murebe ni samake tamiraho kintu nkukunde nuko ubutabitiye dore ntago yabitiye do urabiriye ntago byatiwe abandi babitiye bambuza kubirya kandi ubishaka kandi we n'inyama rwarahize niko nyamamo karame ubugari urumva bumeze bute sha buryoshye butunda uyu munsi noneho umeze neza twebwe twarakize ni ukuvuga ngo mvuye ahandi ndiye nje ahangaha ndariye ngiye kujya ahandi niye ariko n'ahandi ndi burya neza icyo gifu cyawe ntikizaturika buriya bakubwiye ngo ndapfuye ngo nguye Nyamirambo nishwe n'ibiryo bakubwiye ngo yakagwe harayishwe n'inzoga cyangwa yishwe n'indangamirwa watabara nde aya wengerageza sha wengerageza yakatabyumva kareka wenteranya baraguhamagaye none ze intoki urisha ari nazo ugiye kwitabisha zana nkufashe urifashe ndi mu kazi ariko muri mu cyikore murimo kugambanira bagushyiriyemo akaryo kumese ariko bino bintu barya bava ngo bararuka bino byo ngo byo mu macana ngo bagira ishyari ariko n'umwe ngo abantu bagira amashyari narabibonye ni twebwe ubwacu ntago ari bagira amacana reka none se umungiye nakugirira ishyari ngo nuko wagiye gutanga ikiganiro ku yindi cana n'uvuga ngo bamwe muri twe tuba dukorana urabona ngiye naraje ntago biri ndamira amezi 3 we n'uvuga ngo ndako ndi mu kwa 3 cyangwa kwa 4
njye nazanye impinduka ariko bamwe dukorana bamwe muri twe ntabwo babyumva hari abanyanga hari abankunda bitewe n'iki naraje bamwe muri bo nyine batangira kubura. Yego. Ese Nyamabo umuntu gutangira kubura burasi w'ubucitse intege hari umuntu uba waciye intege iyo atangiye kubura bituruka kuki ko bituruka kuvuga ngo ari gihe rimwe na rimwe wenda ari abantu batubona kuri Exrage. Yego. Wenda wowe bitewe no kwanyishimiye ukampamagara hari gihe kuvuga ngo buriya n'ujya ubona wamenye kweresha cyakuyindiki iyo microphone nuko babazi nuko ubona yuko ibyo bintu bishoboye. Yego. Numva ko ari twese ntabwo twahamagarwa kandi ntabwo twese amahirwe ari kangana dozagire bamuzi kuri kote ko nkundi biryo ubundi akaba ari kuvuga cyangwa neza akavuga agaceceka mwamuhamagara mute mwe wahamagara umuntu bati ndibwo ngiye gusha muri bire bintu aricyo nzagaruzamo so kuba bikoze se erega no kuganira tujya ntago ari uko ubukunzi biryo aho ari kugira ngo nyine tuganire wibeshya abanyarwanda bambikonza ubwo abantu ba mbere bakunda ibiryo n'abakobwa umukobwa ura mu telefone ngo watuje kunsura site ndaje temvuye mu rugo ndiye yahagera banza umwitabe nta kibazo. Yego urimo gukurikirana neza no kanda share na subscribe ushyiraho na nuza nyine kugira ngo bigende neza. Channel is ni Wisdom TV ubu ndahuza none mvugisha mu kanya ukabura muraboye inabafana cyo koza bino bintu ibiryo byakwica bohereje akana ngo yani harimo kumbwira ngo arimo arabikurikirana se Nyamabo wanguriye ubundi ko ba diaspora bahora bagutama agafaranga bazana ejo nabo rero abadezi ari n'igihe babatanariye ariko kubera ko barashaka kwereka ko akaguhamagara nabo bari umugeri baratubeye hari uwambeshye w'umujenanyiriza n'amafoto ye murebye na bati ngo yazanyiza umunsi yamahiro areye kuwa kabiri wa gatatu wa kane ntagakimpata waramuhamagaye ndarambirwa yari yakwemera amadolari angahe yaramwe ngarama amadolari 200 amadolari 200 aba muri Canada ngo niba bahita gukira harya mu mujyi wa Canada bahita guki ndahuze se a Toronto Ottawa nuko nguko yari muremure ubona nta kimuvaho ewana reka rero tukubwire ngo ukeneye amafoto meza ni Fred Images sibyo ni n'ibyawe ntago ari ukwamamaza ibi ni uvuga ngo umushaka kabisa ira nimero iriho ishyira nimero yawe ni vuba vuba ukeneye kujya neza ukeneye kwiyakirira ahantu heza cyane ariko uzamfotora ariko biriya bintu ukora n'imipira ugashyira ifoto y'umuntu byose niwo bikora ntabwo ukora iby'umufuriko biriya by'abantu baba bapfuye iby'abapfu si akazi se byose ni akazi byose njya mbyemera ubu nawe upfuye nakurambikaho da kugira ngo wemere n'impfu uzampambe n'ubitsina yes kubera iki se kugira ngo nyine kuko nayishyizemo byinshi nayo izahombe nayo izahombe none se ubaye ugaramye yaguma mu nyungu ugaramye yashwanyuka ariko ukamubaza imana apfuye ajyaye umwuka ujya mu ijuru ugasanga Imana cyangwa waba waragomeye Imana ukagikazima nose mbere utaravuka wabagaye mbere utaravuka wabagaye mbere ntaravuka mbere umuntu ataravuka none se wemera Imana ndayemera mu buryo bwanjye ubuhe buryo nyine bwawe uburyo imfata wemera ko Imana ibaho irema ntabwo Imana ariyo igena igihe cyo kubaho abantu babiri gusa ntabwo nabyo numva nshidikanya ngo yaremye Adamu na Eva ngo babyara Gahini na Abeli yaremye Adamu imukuramo urubavu rw'umugore we Adamu abyara nde avuga ngo mugende mubyare mwororoke niho urubyaro rwose rwakomotse none urumva buri muntu afite icyo apfana n'undi rero none Adamu na Eva abantu ba mbere bababyeyi babitwaga abandi abantu ba mbere babyaye wowe uzi ko ari bande birivuga ko ari Gahini na Abeli ujya usoma Bibiliya sesa barakore barimo kuyisoma cyangwa nagiye gusenga uheruka se ubundi gusenga nanabatirwa mu mazi menshi inzovu hajya ni akamwana ninde wambwe ningira ngo ariko ni inzovu yambwe ngaheruka gusenga ngo agiye guherekeza umuntu wapfuye padiri arimo gusoma misa y'umuntu wapfuye nibwo aheruka gusenga njye najyaga njyayo nkanahimbaza ariko urabona bino bintu by'abarokore bagira kondisiyo nagezeyo babonye mbyibushye bagira ngo nzoba ku rusengero bari bazi ko ndi umubosi wagezeyo bakubonye baravuga ngo nari ndahantu nabuze ahantu nje
nari naraza muri ibintu by'ubu YouTube aho ngiye kwa akazi hose baranyimye akazi noneho nangiye yegereze mikoro naho ngiye na deposa nibyo nize bari bagasanga ndabyibushye bagasanga naranafunzwe none se kuri mpagaze ahantu ndavuga ko ubundi wakujya mu rusengero ndagiye najya mu rusengero rwo kuri Mezo mpageze ubwo bavuze ko ikintu cya mbere bavuga baravanga abakristo ni muhaguruka itamuguruka nk'umukristo babanye wambaye neza itangiye imbere wenda naberwa ari cyo usana n'umuriro nambaye agasuti none nje nashyizemo n'agacongo ariko wamagana ko gasuti tayari tuzakora ikiganiro ukambaye ejo nyuma ya saa sita n'abantu babibone yuko utari bondiste wo kwanika ibondo ejo nyuma ya saa sita kabisa ejo nyuma ya saa sita ndaza nambaye ishati n'ipantaro nziza n'agakweta k'abaminisitiri aha bigenda bite ubwo mba ninjiye mu rusengero baramagurishije mu busenge imbere ubwo mba ndaturaguritse ndavuga ati ikintu cya mbere nshima Imana ntitera nabuze ahantu nsengere ko ndahabonye ati nahane nzajya reka mbanze nge sha bidahora urabyumva ubwo mba ndavuze maje kuvuga bahita bavuga ati umuntu amupanga umuntu bazajya ku Gisenyi ku cyumweru ubwo kigiye kujyayo bari bakoteje 10,000 babonamo ifaranga barabona ukuntu byibukiro n'iki gihe abona inda nari narukura njya nkubitona karuvati n'ishati nakubitamo n'agasiti sara n'umuntu afungwa abaze gutera ipasi nkayigura kabisa kurya bagikeba umuntu ku kimwe tuba tugiyeyo tugera kabaye Gisenyi nako baze guteka baduha insambaza bana naneye nk'agaca tuba tuvuyeyo urumva nafunguye ku itariki 16 z'ukwa 11 kuri Noheli nahise mbatizwa mu mazi menshi ubu warabatira ntaranize utambaza ngo Yesu ni iki ubwo maje kujya mu mazi nyine barabonye ukuntu byibukira bavatiye umuntu noneho bahita banyereka igishushanyo mbonera cy'urusengero kibashaka kubaka vuga ati bano bantu bambonye ko ndi umubosi none urabona gutura bisege byaroroshye hari igihe bavuga ngo buriya iyo udatuye mu rusengero abantu baba bareba nabi bakahita bavuga ngo nahara ku gikuta hariho nomero ya mobile money nkahita nkanda telefone nta n'ikintu mfiteho nkahita nkanda telefone nkakanda telefone nkahita mbereka ko nohereje kandi nta kintu nohereje ubwo rero ngasohoka nkigendera sinzi ukuntu rero navuze ngo ariko bino bintu wabijyamo nje muri ibi bintu sindasubirayo ariko zisubira mu gature ubwo urumva utarahombeje urusengero rwari rwakugiriye icyizere rwari rwangira icyizere ruzi ko ndi umubosi ariko ntari umubosi kuko buriya nabo uzareba ukuntu bicaza abantu bakurikije ukuntu basa iyo uje wambaye ikinyusi haba hari umuprotokolo ureba nabi akujyana inyuma muri gare iyo uje uri umubosi ugaragara nk'umubosi bafite agace bisazamo ababosi none se hari igihe umuntu yari yakureba akavuga ati wampaye 10,000 barabinyaka iyo bibuza kubwira gute akwita igikoko nyine akwita umukene ahita avuga ati uriya ni ukubona inda neza ariko mpamvu ejo bundi hari umudesipora wanyakije yankubise 30 y'amanyarwanda umuntu ahita amamagara ahita arambwira ati umwana arandemanya mu bitaro kandi nta mafaranga mfite arambwira ngo ngurize ahita avuga ati nyaguhereye ubuntu ahita nyamuhera ubuntu mukubita tarani we nayo usaba kubita vene nsigarana 10 ndavuga ati nyaguhereye ubuntu ayo mafaranga arayamuhaye koko niba nkubacyanse kwere mambwira muhamagare wowe ibyo bintu bikate sha nari ndahiye nabi warayamuhaye agusabira ibigisha nk'icyatanu bana yarishimye sinzi uko yishimye cyangwa iki ariko yaramwe ngo nimugurize ndavuga ngo ndayakwihereye bana ubu muremeye umunsi gutya none se ubwo urumva atarabonye Imana muri wowe yabonye erega Imana ni ibikorwa Imana urukundo ubundi birashaka kuvuga ngo Imana ibaho mu buryo bw'umuntu ndavuga ngo umuntu akivuka kiremwa urabona twebwe abantu twe ba mbere babikurusha n'Imana urumva abantu urabona ubushatse wanzamura ukakira mu kindi cyiciro ushatse wanamanura n'ubundi nzakuzamura naho tuzazamurana kuko nanjye hari aho wanzamura nanjye akaho nakuzamura nukuvuga ngo rero nuko guko abantu bose turi magirirane niyo mpamvu ujye kuva baravuze ngo kana kabaye iki ngiki n'abantu babicaye bakabita kuva tugura tumugire iki ariko urumva ngo buriya kubaho kwacu kugira gute ntago Imana ibigiramo uruhare ubwo se buriya bavanga umuntu kubaho kwacu ntago Imana ibigiramo uruhare narwo oya ibyo ntabwo twakwemeranya n'uvanga Imana iyo ikikurema nako iyo ikivuka ukigera ku isi Imana irema ikizagutunga n'ikizakwica ibintu byose bije zose suri muzima bure nkora akantu ukora yitopfa akantu nkora mitemo zamuka hejuru usimbuka kugwe hasi oya sha
amagara arakona. Nibyo nshaka kubwira no kuvuga ngo kuba ku muntu ubigena. None se oya uko wabigena kose n'ubundi icyo waba nzamutse hara hejuru nkikubita hasi none ubwo nyine ni Imana we yaranyandikiye kubera igize nturi muzima. None se nta muntu usimbuka kuri etage ntapfa kabikimuga kuki batapfuye. Hari umuntu ujya kwiyahura akavuga ngo ngiye kwiyahura, uwo baramugarura. Hari ikintu ngewe nemeranya nacyo neza, iyo atari umugambi w'Imana hari ikintu Imana ikigufiteho umugambi, byanga bikunda irinda wowe kugira ngo izasohoze wa mugambi muri wowe. Reka ruvuga ko twe duteye Imana ntagire wandura ku butoni. Imana twese twitaho twaba tumeze kimwe, ariko zibaho tutameze kimwe cyangwa tutabo kimwe. Nuvuga ngo nikigaragara ko Imana ibyo yarabikoze, ibisigaye bari ibyacu. Oyerega umuntu bajya bavuga ngo ubwami bw'isi abantu barabwishakira ariko ubw'ijuru buraharanirwa. Ibyo bintu urabizi se? Shaka kwisa kare burabasiramu nabo bivuga neza. Iyo ufite umugore mwiza, ufite n'imodoka, ufite n'inzu nziza, ni ryo juru. Oya ntago ari ryo juru. None se iryo juru iyo upfuye urabijyana cyangwa urabisiga? Gusa niba wapfuye uba wapfuye nyine. None se ijambo ry'Imana riravuga ngo byakumarira iki ukabaho mu isi wishimye ukenjoyinga ugakora ibintu byose wumva ushaka ariko ukabura ubwami bw'ijuru. Shamba nkubwira ubwami bw'ijuru ntabwo nzaho buri ko kuvuga ngo wabaho neza ubwami bw'ijuru bwazaza ukazabwisobanura kuvuga ko utari ubizi. No ntabwo ujya wemera Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwawe. Yesu shamba bivuga kwinshi nawe yari umwirabura, nawe ko yari umwirabura. Nge nzakwatuza ariko uzi kugira ngo bino bintu by'amadini bize mu Rwanda bagutogaga imbunda muri batatu gutya bakakubwira ngo uvuga ko Imana ibaho, wabanguye bakahita bakorasa, babandi babiri basigaye bakahita babyemera. Ubwo bavuga ibyo bintu ni ibintu twazaniwe. Oya ni ukuvuga ngo hari abo bita ba first missionaries bageze muri Afurika sibyo, abo nibo baje kwigisha abantu bakiri muri za karande z'imiryango n'amoko yo muri Afurika. Oya amoko nibo bayazanye, baza kutwigisha urukundo, baza kutwigisha agakiza, baza kutwigisha ukuri kw'ijambo ry'Imana twe tutari tuzi kwisomera. Urumva uzi ko biriya bintu ngo bicaye bakabigabanya. None ubwo Imana bigize uruhe ruhare koko? Imana baragowe koko. Imana ntago yagowe kuko Imana yadushyize ku isi iduhereza n'ubwenge n'ubumenyi bwo gukoresha muri iyi si sibyo. Ubumenyi turabwiga ariko ubumenyi urabwiga ariko nanone Imana itaguhaye ubwo bushobozi bwo kubifata. Ko nakurikiranye burasa ko Abanyafurika aribo biga gusa, abazungu ntago biga, biragorana. Nta muzungu ushobora uzi waba waraminuje cyangwa wanditse ibitabo. Nta rubuze se wowe? Abanyafurika se nibo banditse ibitabo ibi ngibi dusoma. Ibi byose dusoma by'ababayeho ni. Reka Abanyafurika nibo bari bazi ubwenge kurusha n'abazungu. Oya none se ujya wumva Misiri yari iki? Reka nubwo tutasoma ariko numva ngo dukurikira amateka. Nubwo utasomye yagiye agarukiye mu kangahe? Mu wa mbere segondere. Kandi twe twize kera naranabyibagiwe. Ibiki wibagiwe? Ibyo twize. Ubu ngubu nta kintu na kimwe kibuka. Nibuka isi gusa tukura yitwigisha. Ariko fure uzi ko atari ujya abo bana nabo. Byo narubize. Wowe ubwo ntabwo ujya n'abantu bana nabo. Yeah, I know. Numara kumenya ikintu rero ko utari ujya n'abantu ugomba kubana nabo. Ni uzaba ibintu byinshi urabuze. Kuko twebwe ntabwo twe tujya n'abantu tubana nabo. Isi ni tujya n'abantu tugomba kubana nabo. Iyo utaza muri bibiri nawe kuzakumenya se? Bari kuzamenya wose. Ruvanga n'abandi rutegereje kuzakira batari ngiye. Urumva utari ugomba kujya nabo ugomba kubana nabo rero. Ese uyu munsi wa none iyo ubana n'umuntu ari inshuti mudahuriye ku maraso, ndavuga nyine mudahujwe nyine kuvuga ngo bimwe atari famiye yawe, uwo niwe mwiza kuza umuryango wawe. Umunsi ari umuntu ari inshuti yawe, nicyo ukora kugira ngo like umaintaining cyangwa se ugumane ya nshuti yawe wamenye. Ubona inshuti ziri amoko atatu. Yego. Hari mu ari ko ufite ibintu. Hari gukunda kubera ko hari ibyo wayungura. Hari no gukunda kubera ko ari ibyo wayifasha. No kuvuga ngo rero inshuti nyanshuti yibwirwa n'iki? Ariko ntabwo apfa kumenya utarafunzwe. Iyi nibyo ko mbibona. Uko ifunzwe rw'umunya abana gukunda bakwanga. Inshuti zimenyera muri gereza. Gute se? Kuko abaza kugusura.
cyangwa abagomba kuvuga ati ngewe akazakora kuvuga ati Fred ngewe ngomba kugenda ukuntu baho mu kwezi yego niba ari inshuti yawe ariko hano kubera ko ubugura byera undi akagura indi mwamuryarjana ntago birambyemera bata ku mavuta ejo baramusuye ejo nijo bundi arajya kumusura se bata ku mavuta ngewe ntago nari muzi ntago mwe muziranye tumubwire ngo akomeze kumererwa neza ahubwo yagezeyo igipangu kirasusuka ngo yashinze ikipe ikipe yigize y'abakinnyi umupira w'amaguru ariko ngo yaranakijijwe yarabatijwe ariko yakoze ikosa gihe amavuta yagize abajyanama babi ntabwo aba yarafunzwe kubera yagomba kugenda yemera icyaha agasaba imbabazi akavuga ko ari inda bimuteye bakamusomekera ariko yari yaragiriwe n'inama aranga arakomeza n'ubundi nyine ikosa rya mbere akoze ni uko yinangiye rega ribu rwa rwego rw'ubugenzacyaha urumva ntabwo rubereyeho gufunga erega ribu ubundi ikintu yaje kunga abantu ni ukuvuga ngo iyo basanze watandukiriye uri mu ikosa runaka bo baraguhamagara mbere bakakugira inama bakakwereka inzira bakakubwira ati nyamara iyi nzira ntabwo ari sawa harimo guteranya abantu harimo kuvuga abantu nabi urumva ubu uzi ko n'ubu ngubu ndamutse nje nk'uku nguko nka kuri kodingi urimo kujya utabimereye uburenganzira nka bya porodingi utabimereye uburenganzira ushatse nanjye bamfunga urabizi nta magambo yacamo ndimo ndarya gusa se niyo nagufata video gusa utavuga utagira guta ariko urimo kujya utabimereye uburenganzira nari narabimenya ariko ubu ngubu nyine wanyishyura nemeye kubihanirwa n'amategeko bagiye nyaza kujya gukina igisoro se noneho nkakina n'umusaza witwa Prof ngo tugiye ku kamera noneho ngo umuhungu uri muri Amerika akamubona akavuga ati nakubonye kuri Ntuza akahita duhamagara akatubwira ati mugikureho mba amafaranga mwakoresheje yose ariko mugikureho kuko ari Prof yigisha Butare nawe yararimo gukina igisoro none narimo gukina nawe akemera akadusubiza n'ibyo twatakaje ariko ntagaragaremo mwagikuyeho aho ngaho rero nibwo uba ubaye umunyamwuga mwiza ukuyeho warara he erega ikibazo si no guhangana si byiza no guhangana ntabwo ari byiza ose Fred uranyurwa njyewe ngenda nyurwa kutazakira kubera byaterwa n'ibyo nyurwamo byaterwa n'ibyo nyurwamo uvuga ngo uri mu kintu ushaka ikintu uba ugomba kugishaka kubura hasi no hejuru iyo ndi mu kazi ntago nyurwa kuko mpora nshaka kandi buriya abakene nibo banyurwa kuko bariyakiriye niba mbona mfite amahoro naryamye nta wundi hejuru nta wunyishyuza nta kindi kibazo mfite nyurwa n'amahoro mfite muri njye ari impamvu abantu buri ikikosa rya mbere nabonye ribaho ku muntu wirirwa mu nzu kubera ko nta kazi ufite kwirirwa uryamye niba nta kazi ufite kwirirwa uryamye nta kintu wageraho sohoka utembera igihe uhura n'umuntu akaguha igitekerezo hari igihe uhura n'umuntu akaguha 5 ariko biriya wirirwa uryamye ese ni ngombwa yuko umuntu akubwira wowe ubwawe ntiwakwishakamo igitekerezo barahari birirwa baryamye badashaka gusohoka wowe ubwawe ntabwo ushobora kuba uri ahantu ukishakamo igitekerezo nubwo ushobora kubura ubushobozi bwo kucyagura bitewe n'icyo ari cyo ariko nkeka utabura igitekerezo muri wowe nanone nyamara utekereza gushaka ryari hagi uyu mwaka nabivuyemo wabivuyemo nabonye ririya cupa ndabireka ibintu by'abagore wabonye Heineken uhita ubitera ishoti Heineken isa si mwebwe munanirwa gukora ibyo mwakagombye gukora nawe udafite abana agira ushaka njyewe wamaye umugore Fred wanyu ntibahari abakobwa bose uwo wabwira wese ngo ndagukunda nawe yagusubiza ngo ndagukunda nanjye ko utabura ibimutunga ko abagore bakunda ibiryo turabukura mu telefone akakubwira ngo avuye waba ariye yagira niwe wakarya mama mvuye mu rugo ndiye yasaga witekeye agasamaki nakagakataka buriya abakobwa nibo bambere bakunda ibiryo ubona mfite ubushobozi bwatunga umugore ubona mfite ubushobozi bwatunga umugore n'uvanga ibiryo byatunga umuntu umwe byatunga n'abantu babiri nese abantu bavuga yuko bananiwe gushaka iki bagishakisha ubuzima biterwa n'iki bagira ubwoba uze papa Sava yagize ubwoba angana kuri uyu banze bari ikiremba na Philipita ze bose ese tuzajya ntiduhura ariko ubu nta gitekerezo ariko kujya imyaka 50 nta mugore sebere koko nayigezemo ese ayo mafaranga uba ukorera udashobora kuzana niyo mpamvu yabona umugore niyo mpamvu yabona nawe ashyukwa yaba ameze nk'abanzovu ariko wari wakorana n'ikiremba oya njye nakoranye nacyo reka
bitaga Kazungu ariko no ubanga ibintu byose yakoze biremera byose biremera bituruka ku cyariko buriya bituruka nyine kubera niyo yacuruza amazi bayagura biruka bose Imana yakwima ibintu byose ni nkuko buriya ngewe kera ari mu majya gombwira nguri iki ngo ariko Imana yagwaye intoki nziza none yareba n'amano ngayo mano wayaca uriko nari mfite amano meza none ko mfite intoki nziza urabona mfite intoki nziza bakonyene rambura turebe wereba nazirambuye niyo kurabona ngura mukobwa face to face akorana ko afite mu kanwa heza uhe ubu ngo uriya uyu cyanguriye hepfo uyu uriya uyu wicaye aho ngaho numva ntago Imana yakwima ibintu byose bibi uraruma ngo uribona mwiza wasanga hasi nta kintu kiriho oh yes n'imbere y'Imana ariko ugasanga uriya ni nkibasa urumva ntabwo byahura none iyo sauce kutayiri ntabwo nyikunda birimo ibirungo byinshi none se nyawo hamaze iminsi hano hanze hari saga y'abakobwa bifata amashusho y'urukozasoni bakayagurisha aba diaspora wowe nta muntu urafata n'iki ngo wohereze se bibaho se bibaho nubwo ntayo mfite inyara nese muri bari abafashe nta basore wabonyemo nabonyemo umusore umwe ni batatu nabo barafunze abakobwa batandatu n'abasore batatu nabo barafunze ntabwo mbizi ahubwo ubwo nibaza niba nawe iyo video yarayifataga nawe yarikameraga reka no kuvuga ngo hariho n'abahungu b'ibigori ejo bundi muri Amerika Donald Trump arimo kurahira yavuze yuko muri Amerika agomba kubarizwamo igitsina gore n'igitsina gabo nta mutinganye n'umwe ashaka buriya bari amagambo umureverand umwe mu bamusengeye avuga yuko agomba kubabarira abatinganyi babaye muri Amerika ko babayeho mu bwoba kandi nabo ari abantu kandi abo ni pasiteri abatinganyi urabemera yes agiye gukora ikiganiro bwa mbere njye kuri cana nikora na Kayusi umutwe kuko navuga iki kiganiro ntugishire ugikureho dukora ikiri kubera iki navuga ati ngiye ntabwo nakora ikiganiro n'umutinganyi ariko nyitangira abatinganyi simbemera ariko se none ntabwo tubana nabo nose wamwanga ntabwo ntuza se muhungu so umutinganyi tubana se si inshuti yanjye ariko bakubwiye ati ikofi hano hasi hajya mugigira se ntabwo nakwemera reka no kuvuga ngo buriya ibintu bidakunda ariko n'ubu se muhungu nawe yumva ko ari niyavuga ngo ariko se mana none jambo afite ngese we bya jambo yavuze rero murakoze itama ngo ndi nkano ndi nyenye nta muntu ndeba namuseka kuri etage agaheno akagwa hasi ariko se we ariko buri akaba afite amafaranga afite amazi abiri Nyarutarama yoroye n'imbwa yoroye imbwa afite imbwa ebyiri wemerana n'umuntu worora imbwa ese yakora iki kintu hari umuntu wavuze ngo iyo uragiye inka ebyiri ngo buriya gatatu imbwa se buriya none iya gatatu ibyo ntabwo mbizi ntabyo navuze yaba ari imbwakazi igizaho inyuma gato bikora yaba ari imbwakazi oya aho byaba ari ugutukana anyway mbere yuko tugana ku musozo nyamabo ibintu bimeze neza navuga ngo bimeze neza kuko umaze kurya agafi kare kameze neza kare kameze neza karyoshye nk'uriya mukobwa iyi ngiyi bayita great apartment nayibonye babasha kukwakira neza ufite amanama ufite ubukwe inama z'ubukwe ufite ibirori byose waba ukeneye ushaka kuhakorera uko bakwakira barakwakira kabisa ahandi rero mbere yuko tugana ku musozo wagira ikintu ubwira abantu bakurikiye Wisdom TV Rwanda banagukurikira banagukunda ko abantu basigaye bankundara n'abanyanga kandi bihangane kuko ntabwo ari njye wizanye naje gukora ibyabananiye no kuvuga ngo afana mu nkunda kandi mu kujyana kuri microphone kuko burankure ndi mu bantu bakora amacano menshi ari nayo ntazi hone ko yari inyuma ntago muzi wowe undi cyagiye wamo yari inyuma ntago mwibuka no kuvanga yica no muyikandire kabisa sokeneye kurongora se vuba ubukwe bwiza bambujije kumuvuga suzanahira ubukwe nzaba mfite vuvuzera ariko rero wabona ikigabo kiba muri niba ari muri South Africa nago nibuka izina ryacyo gifite ibondo nk'iryo ryawe gikunda kubyinira abageni kandi bagiha amafaranga menshi kuki udatekereza business nk'iyi yo kubyina se ukagenda ko akunda abageni baba bagiye muri reception bicaye ukabyinisha iyo nda nyine gutyo
ngiye nsa nabi uzanshakira icyo kiraka nongeye kujya kura ndebe nimbona isura yawe ntabwo icuruza mu by'ubugeni banzita umugeni yakwiruka umukobwa umwe w'umunyamurenge yashatse umugabo iwabo ariko batabizi uwo mugabo rero twarasaga wageze urabanga impyisi tuririye umwana nanjye yabone rero akiruka cawu turabakunda asante cyane mwakoze kudukurikirana Wisdom TV naho uta